Nigute wahagarika guhora wisanga mu mibanire ikubabaza. Ndabasuhuje mwese aho muri hose, nizere yuko mumeze neza. Ndashimira ubuzima, ndashimira Uwiteka we umpaye uburenganzira, we umpaye umwuka kugira ngo mbashe kwicara imbere yanyu ngire icyo nashyira imbere yanyu, mubashe kugira icyo mwatoramo kibafitiye akamaro, mukabasha kubaka ubuzima bwanyu, mukabasha kuba abo mwaremewe kuba bo, mukabasha gukora icyo mwaremewe gukora. Ndabasuhuje cyane rero, wowe mushyashya, wowe wikonekse cyangwa wowe uza kwikonekta, ngwino wisange muri twe, kandi ndakwinginze ngo ukore umese usangize bagenzi bawe bino biganiro, kuko nzi neza yuko iki kiganiro hari umuntu kiza gufasha mugenzi wawe, cyangwa se kizabasha gufasha mu minsi iri imbere, bityo ntati gihe, bityo akabasha kumenya icyo gukora. Kurundi ruhande ndabashimiye cyane mwe mwasangije bagenzi bacu ibiganiro, ikiganiro cy'icyumweru cyashize. Byaranejeje cyane, ndabashimira cyane, binyereka urukundo ruri hagati yacu, binyereka gutera imbere mu mitekerereze, mbese bikomeza kuza muri twe, kuza hagati yacu. Ikiganiro cy'uyu munsi rero ni ikiganiro nari nateguye gutanga mu minota 40, ariko bibaye ngombwa yuko ngitanga mu minota mikeya, munsi y'iminota 40. Nizere yuko nagera ku minota 40, kuko nasanze mbese ninza kugitanga iyo minota 40 isa mbese nza kuza kuyirenga. Ndavuga nti byaba ibintu birebire, kandi muri kino gihe mbese buri muntu wese ahugiye mu bintu byinshi, na muntu ufite umwanya muremure wo kujya kureba life irenze iminota 40. Ndavuga nti ibyari kuzamo nzabitanga mu kiganiro gikurikira, bityo bizabafashe gusobanukirwa neza ibyo mubona, gusobanukirwa neza mbese ibyo mubona n'imikorere yanyu, ku buryo mugira icyo muhindura mu buzima bwanyu. Ndakwakire cyane rero wowe wikonekse, ndagushimiye cyane. Niba uri mushyashya, reka mbanze nivuge muri makeya, kuko ushobora kuba uri mushyashya utanzi kuri runo rubuga, ariko njye banyise Yvette Ingabe Umwari. Ndi umunyarwandakazi w'umuterambaraga nkoresheje imbuga Uri Uw'Agaciro, ziharaniye guhindura imitekerereze yacu, kuko mpamya neza yuko ndashidikanya ko ari byo bizahindura ingiro zacu, maze tukabasha kwegera rwa rumuri, tukarabagira, tukagera ku byiza bidufitiye akamaro kandi bifitiye isi akamaro. Ku rundi ruhande nanga nanone ibiganiro ndetse n'inyigisho bifasha cyane cyane abari mu rushako rwangiza, kuri bo nkaba ndi umujyandama n'umutwara rumuri. Iki kiganiro rero nateguye uyu munsi nacyo gishobora gufasha abo bantu bari mu rushako rumeze gutyo. Ariko hagataho ngaho, we mushyashya, mbere y'uko utayoba, mbere y'uko usobanukirwa ibyo ukanzeho kuri iyo telefone cyangwa huri simazi, ndagira ngo ngusobanurire neza, wenda udata igihe cyawe ureba iyi life, ikaba ari life itaza kugira muri makeya akamaro ikumarira. Mbigusobanurire neza yuko uru ni urubuga rukorera mu mbaraga z'urukundo, imbaraga zisana, imbaraga zunga, imbaraga zifasha, imbaraga zihuza, ndetse imbaraga zirema igishya cyihariye, nk'uko nawe warema igishya cyihariye, cyangwa se mu minsi iri imbere uzabasha kurema igishya cyihariye. Ngizo imbaraga ngaha dukoreramo, nta zindi imbaraga dukoreramo. Niba wifuza izindi imbaraga, ubwo wabasha kujya kureba ahandi hantu, ariko ahangaha ni izo mbaraga muri makeya dukoreramo. Kubabonye life
babashije kubona life nasohoye ubushize yitwa ubigenza ute iyo ubuzima bukunaniye ugakora kundiba. Harimo n'abageze kundiba dukurikije kubera muri makeya imibanire yababashe. Ni ukuvuga yuko umuntu uza kubasha kumva kino kiganiro bimusaba atarabashije kumva gusobanukirwa kumva inyigisho iri mu kiganiro cyashize, ni ngombwa yuko namara kurangiza kumva kino kiganiro kigufiya aza kwiha uburenganzira bwo kureba ikiganiro kimbese cyasotse ubushize, kuko cyamugirira akamaro cyane ndetse n'icyasotse mbere yaho kizamugirira akamaro cyane. Shuti yanjye, ni gute wahagarika guhora wisanga mu mibanire ikubabaza? Wowe wisanga buri gihe mu mibanire ikubabaza, ndifuza kukubwira nti ihangane. Ihangane kandi wihe uburenganzira bwo kurushaho kwiyegera no kwisobanukirwa. Mbere yuko dutangira kino kiganiro, ndifuza icyambere nifuza kuvuga ni kugusobanurira muri makeya abo bagukomerekeje kugira ngo ubashe kubasobanukirwa. Ahasigaye turareba noneho kuri wowe bwite mu ncamakeya, ubundi turangirize ni gute wabihagarika. Iki kiganiro nateguye uyu munsi ni ikiganiro gifasha kandi kizafasha mu minsi iri imbere, kuko ndabibona biza mu minsi iri imbere kizafasha wa wundi wisanga kenshi na kenshi mu mibanire imubabaza, imukomeretsa itamukwiriye. Iki kiganiro ngiye gutanga kiragufasha muri makeya gusobanukirwa wa wundi imikorere wa wundi wagukomerekeje, kiragufasha kurushaho nanone wowe ubwawe kwisobanukirwa ku buryo urumuri rwiyongera mu buzima bwawe maze ukabasha kuba uriwe. Mu by'ukuri duhereye kuri wa wundi wakubabaje, wa wundi wagukomerekeje, ba bandi bagukomerekeje, iyo myitwarire, izo ngiro, ibyo bikorwa byabo ni inkurikizi z'ibikomere bagendanaga. Ni ukuvuga yuko ari souffrance émotionnelle. Mu by'ukuri s'abantu babi nk'abantu s'abantu babi. Ni ukuvuga yuko ni ibyo wabonaga byagukomerekeje, iyo myitwarire, iyo ngiro, izo ngiro zabo ningaruka zibikomere ubwabo bagendanaga. Nago babikoze babitekerejeho ngo iyo myitwarire bicare mbese bagambirire kugukomeretsa, ahubwo ibyo wabonaga byari automatisme, uburyo bamenyereye, uburyo bamenyereye kuva mu bwana bwo gukoreramo, ubwo buryo akaba ari bwo buryo bahisemo gukoreramo kuko bubarinda ikibi. Iyo niyo myitwarire wabonaga wowe igukomeretsa. Muri makeya, kugira ngo ubashe kumva uyu muntu bigusaba gusubira muri makeya kuri wowe ukibwiza ukuri, ukabanza ukisobanukirwa,
kuko iyo ubashije kubanza kwisobanukirwa nibwo ubasha kumva noneho wa wundi wagukomerekeje wa wundi mutari muhuje. Nukuvuga yuko niba umuntu yemeye kujya mu mibanire runaka akabona ko ari imibanire koko ashaka kugumamo igihe kirekire, yifuza kugumamo igihe kirekire kujyana n'uwo muntu, nukuvuga yuko atagomba gusa kugenda ari umubiri yitwaje ibintu, ahubwo agomba kujya mu mibanire ajyanye na roho ye, mbese asobanukiwe neza yuko nawe ubwe afite ibikomere agendana, mugenzi we bari kumwe nawe afite ibikomere agendana, kuko mwese mwa muri roho ebyiri zombi zakomeretse, ari kumwe akaba mbese nabyita ngo iki souffrance ye ikaba mbese nabyita ngo iki mbese uko gukomereka kukaba kwari kunini kwaramugizeho impact nyinshi cyane kurushundi, cyangwa se umwe muri mwebwe akaba yarasobanukiwe noneho ibintu se ibikomere we muri we agendana akabasha kugira icyo yabikoraho. Ariko icyo nifuza kuvuga suye inyuma ho gatoya, nuko niba uzi neza ko uri mu mibanire, sobanukirwa yuko uri umuntu w'umubiri ariko mwimbere hari mu roho, iyo roho yawe nayo ikomeretse. Mu gihe mugenzi wawe ubona afite imyitwarire itakunezeza, imyitwarire ikwangiza kuri wowe, ubona ko iyo myitwarire muri makeya yatangiye kukwangiza cyangwa yakwangije yakugejeje ku ndiba, ubuzima bwatangiye kukunanira, ibintu hagati yanyu byatangiye kutagenda neza, ni ngombwa yuko ugaruka kuri wowe, ni ngombwa ko wowe noneho ufata icyemezo ugafata responsabilite ugashaka abantu bagufasha, ukabanza wowe ubwawe kwisobanukirwa, kuko imikorere y'uwo nguwo muri kumwe y'uwo nguwo uvuga ukugira ugukomeretsa, ninderererwamo uwiteka afashwe ubisobanukirwe, ninderererwamo y'ibikomere byawe. Ndabigusobanurira mu mwanya munuse mu minota ikurikiyeho uraza kubasha kubyumva. Iyo myitwarire ye, ibyo bikorwa akora bikagukomeretsa, biza bijomba ahantu ku gikomere wowe ubwawe ugendana. Iyo muri mu mibanire ukabona ibintu bitagenda, ihe uburenganzira wowe bwite, kuko uba waraje mbese kugira icyo usangiza mugenzi wawe, ihe uburenganzira wowe bwite bwo gufata iya mbere ujye gushaka umuntu asigaye ufite ubumenyi agufashe kurushaho kwisobanukirwa, kuko kurushaho kwisobanukirwa nibwo uzabasha kubona umuntu ukuri iruhande nkaho atari umwanzi wawe, ahubwo umubashe kumubona nk'ikiremwa cyiza ariko gifite ibibazo, ariko kiremerewe, ariko gifite agahinda, ariko gifite souffrance émotionnelle. Ibyo byose ni ukuvuga yuko kugira ngo uzabashe kubona uwo muntu nk'uko uwo wakwangije, uwo wenda uvuga wagukomerekeje bitari byagera no kukwangiza ari kukugarukamo, icyo gitekerezo kikugarukamo kivuga kiti yarambabaje n'ubu buzima mfite ubu ngubu ni ukubera we, kugira ngo uzabashe kumva ibyo byose nuko uzabasha wowe ubwawe gufata iya mbere ukabasha kwisobanukirwa, numara kumusobanukirwa nibwo kwisobanukirwa nibwo noneho uzabasha gusobanukirwa wa wundi wagukomerekeje, ubashe kumubona. Sinabona ijambo ry'ikinyarwanda nakoresha ariko naryita compassion, kumubona mu buryo bw'urukundo
kumwakira gutyo kwari ari umuntu ufite ikibazo. Simvuze ko kumwakira kwari umuntu ufite ibibazo ugomba kumuha uburenganzira bwo gukomeza kwangiza ubuzima bwawe. Aho nawe ufitemo amahitamo. Ntabwo aricyo bishatse kuvuga. Nubundi buryo kubasha kumubona ukundi kwari ikiremwa cyiza kitagambiriye mu by'ukuri kukwangiza, ahubwo ari ikiremwa nkawe gifite ibikomere kidasobanukiwe, adasobanukiwe ibikomere wenda agendana byakoze iyo mbese iyo myitwarire ituma iza ikubabaza. Reka noneho tugende tujye kuri wowe. Iyo myitwarire ikubabaza akwereka izo ngiro zikubabaza n'indererwamo mu by'ukuri yawe bwite. Ni ukuvuga yuko mwembi hari ubwoba muhuriyeho mufite busa. Kambisubiremo, ni ukuvuga yuko ari uwo nguwo ukwangiza, ari wowe ukwangiza iyo myitwarire ye, iyo ngiro, hari icyo ishatse gusobanurira, hari ubwoba muhuriyeho. Aha twakwibaza tuti bishoboka bite ko umuntu yakwisanga igihe cyose munuze mu mibanire imubabaza? Nibibe rimwe, nibibe kabiri, nibibe gatatu. Mbese muri make bishoboka bite umuntu yabyibaza gute? Ubushize muri life ibanziriza icyumweru gishize, ndikumva ni icyumweru gishize, navuze uburyo hari abantu babona ibimenyetso bakaba banabwirwa ariko ntibashobore kumva cyangwa ntibashobore kubona. Ni ukuvuga yuko kugira ngo mbisobanure neza ngaha, iyo myitwarire n'ibikorwa by'uwo muntu by'abo bantu bahora baza mu buzima bwawe bakakubabaza, iyo myitwarire yabo ntushobora kuyibona. Kubera iki? Kuko ubwonko bwawe bwabitse archive, bubika urwibutso, aribyo bita memoire. Iyo umubonye imyitwarire ye mbese iyo ubonye imyitwarire n'ibikorwa bye mu buryo utitayeho, kuko ubwonko bwawe bwabitse iyo business, iyo mikorere n'iyo myitwarire, biroroshye cyane kugira ngo uwo muntu umufate, mbese uhite nabyita ngo iki, uhite uhura nawe. Ni ibintu bikorwa mu by'ukuri utabyitayeho, nunabitekereza. Kuko ubwonko bwabyo urareba, urumva, iyo myitwarire wowe ntuyitayeho, ni mu bintu by'igihe cyawe, munuse mu gihe cyawe cyashize, mu myaka yashize utitayeho, ariko ubwonko buzi neza ko iyo byitwarire urayizi. Ni imyitwarire muri makeya n'ibikorwa wamenyerejwe. Ni ukuvuga na none ubwonko buba bwarabitse igihe cyacu cy'ubuzima, buba bwarabitse
rufite ahantu bubika ibyabaye bya bindi ureba bya bindi wumva bya bindi wihumurije bya bindi wariye bya bindi mbese ibintu byose utitayeho ubwonko bwo ubwabyo ubika muri archive ku buryo myitwarire y'uwo muntu kuri wowe ntabwo isa niyo mpamvu utabimenya kuri wowe ntabwo biza ari ibintu bishyashya noneho kurundi ruhande tukagira noneho roho yacu ikintu nashobora kwibagirwa nashobora gushyira ku ruhande roho yacu ariyo ngiye nakwita sinzi niba nayita roho kuko munuse ubundi mu gifaransa yitwa ame ame yawe ngiye kubivuga mu buryo bworoshye ku buryo n'umuntu usanzwe abasha mbese umuntu uta mbese kuri nivo ye iyariyo yose abasha kumva ibi bintu roho yawe ihuye na wa muntu roho yawe ikintu ihita ikora kuko iba ifite ibikomere mu buryo utitayeho roho yawe muri makeya ihita ivuga iti uriya muntu turaziranye uriya muntu ndamukeneye kugira ngo abyutse muri nje bya bikomere ngendana nitayeho kugira ngo mbashe gukomeza urugendo reka subiremo iyo uhuye na wa muntu ziba ari roho ebyiri iyo uhuye na wa muntu mu buryo utitayeho roho yacu izi byinshi kurusha ubwonko bwacu roho iyo ibonye wa muntu ni roho ebyiri ziba zihuye nihita ishidikanya kuko uwo muntu aba afite bagaje nawe ufite bagaje yawe y'ibikomere bimwe bitakize aba afite ibintu biza mbese ibyo bintu birimo bwa buryo ya myitwarire izaza igakora kuri cya gikomere ugendana udashaka kugira icyo ukora ukoraho cyangwa mbese udashaka kugira icyo ukoraho cyangwa mu byukuri udasobanukiwe yuko ugifite akaza noneho yafama akaza noneho akora kuri cya gikomere kugira ngo kibyuke kuko roho yawe ikeneye yuko ukira bya bikomere ikabasha gukora experience ikabasha kuba iyo ariyo duma open na boven munyihanganire abana bari gucamo bakaza munyihanganire gato yashuti zanje nibyo navugaga yuko roho yawe muri makeya ihita ibona uwo muntu yafamara open batwaru mukhaye nit na boven yafama boven for na toilet kama na boven duma open no munyihanganire gato muri makeya ni ukuvuga yuko roho yawe wowe nubwo utabyitayeho roho yawe yo ihita ibona neza uwo muntu ihita imusobanukirwa kuko aba afite ibintu aba aje gukangura bya bikomere kugira ngo noneho ubyiteho numara kubyitaho ugire icyo ubikoraho iyo uwo muntu amaze kubikangura nuzareba neza uzabona yuko uwo muntu misiyo muri makeya aba yirangije agahita ava mu buzima bwawe ni gutyo ibintu bikora nshuti zanjye sinzi ngiye kukubwira ikintu sinzi niba wibuka
cyangwa dusubira inyuma gatoya ukibuka wibuke uhura n'uwo muntu ibuka uhura n'uwo muntu kuri wowe wumva ko yakubabaje niwibuka uribuka yuko ari nkawo wamubonye ugasanga haruwa harahantu wari umuzi kuko mu byukuri roho sita simenyana imwe ihita iza isanga yindi kugira ngo ifashe gukira niyo mpamvu wamubonye ugahita muri wowe ubona yuko mugatangira kuvuga ukumva byose biragenda ukumva byose biri kwijyana mbese mugasa nkawo ari umuntu muziranye kandi ntahana hamwe umuzi niyo mpamvu hahise hakurikiraho byihuta ikintu kimeze nko kwivanga kwihutisha ibintu hagahita hazaho ikintu cya fisiyo hagati yanyu uyu muntu iyo birangiye arigendera muri makeya nukuvuga yuko baba baje gukangura ibikomere ugendana iyo uyu murimo urangiye bo bahita bigendera niyo mpamvu warukwiye kwabona hakado nziza ubuzima buguhaye ugasobanukirwa noneho nibihe bikomere bajombaho ngendana muri njyewe ubwanjye ese hari icyo nabikoraho ese birashoboka ko nakwiha uburenganzira bwo gushaka umuntu ufite ubwo bumenyi akamfasha kuko etape ya nyuma ikurikiraho nk'uko twabivuze nuko turebera hamwe ni gute wahagarika ibyo bintu ni gute wahagarika buri gihe kwisanga mu mibanire ikubabaza mu mibanire ikwangiza mu mibanire igukomeretsa bisahagarara nubasha kwiha uburenganzira bwo gukorera mu zindi shema kuko abo bantu iyo baje mu buzima bwawe baba baje kukwibutsa shema wakoreragamo imyaka yose ishize kuva mu bwana bwawe wagendanye niyo mpamvu wiha uburenganzira bwo kudakorera muri shema nizo wakoreragamo ukiha uburenganzira bwo kujya kuva mbese gusanganira bwa bwoba ukajya muri ya situation ukajya muri bya bindi hahandi hagutera ubwoba udashaka kwemera sinzi niba ibi bintu bashije kubigusobanurira neza sinzi niba ubashije kubyumva nukuvuga yuko kugira ngo uhagarike ibi bintu reka ngerageze noneho kubishyiramo kubivuga mu duce ku buryo ubasha kubyumva neza kugira ngo uhagarike ibi bintu byo guhora wisanga mu bantu bagukomeretsa nuko ubasha gusobanukirwa ndetse gusobanukirwa shema ukoreramo
kugeza na n'uyu ngu na n'uyu munsi ukiha uburenganzira bwo guhindura bwo kudakorera muri za shema zawe wamenyereye ukiha uburenganzira bwo gusanganira ubwoba ufite kuko wende ibingi bihari umuntu utabisobanukiwe ariko umuntu uri muri ntuze mbese uri muri iyi situation yuko muri makeya abantu bamwangije abantu bamukomerekeje arasobanukirwa neza ibyo ndi kuvuga arasobanukizwa neza ubwoba ndi kuvuga ubwari bwo uri uburenganzira bwo kwakira ubwo bwoba uburenge uje muri ya situation nanone igutera ubwoba udashaka kujyamo kujya muri ya situation igutera ubwoba udashaka kujyamo urabisobanukiwe umuntu uri kuri ufite kino kibazo ahita sobanukirwa ubwo bwoba ndi kuvuga ubwari bwo ahita sobanukirwa ubwo bwoba agomba kwihuza nabwo ubwari bwo wende izo shema n'ushobora kuzibona ariko ubwo bwoba ndi kuvuga ni mbese ubwo bwoba ndi kuvuga urabasha kubusobanukirwa neza ndabizi kubisobanukirwa umuntu udashobora kubisobanukirwa n'umuntu utarageze kuri urwo rwego ariko ku muntu wageze kuri urwo rwego uri muri iyo situation nzi neza yuko ubwo bwoba ubasha kubusobanukirwa ugomba kwiga kubwakira ukajya muri ya situation iguteye ubwoba iguha uburenganzira iguteye ubwoba iguha uburenganzira udashaka kujyamo voilà ni gutyo bigenda kuko aba bantu bose babaraje mu buzima bwawe atari ubusa aba bantu bose babaraje mu buzima bwawe atari uko bakwanze aba bantu bose babaraje mu buzima bwawe kuko ubwonko bwawe ariko bwamenyerejwe iyo byitwarire imikorere ntubyitayeho ariko ubwonko bwawe bwakubika icyo bita memoire archive iraryamye hano wagenda wazamuka wamanuka igihe utagize igikorwa ukora kuri bino bintu nguhindure izo shema uzisobanukirwe uzihindure bizakomeza bibe gutyo kuko ubwonko buracyabitse iyo myitwarire bwamenyereye iyo myitwarire ibyo bikorwa si ubwa mbere ku bwonko bwawe mu buryo utitayeho wa muntu azi imbere yawe yazi imbere yawe mukavuga n'ubwonko bwo mbese wita bugira wita busobanukirwa ko iyo myitwarire ibyo bikorwa turabizi turi ni familie uburyo twaramumenyereye mu buryo utitayeho wigendera witurije wumva ko ibintu byose ari okay ariko naguzi yuko byose byagukurikiranye byibereye hano mu mutwe ku rundi ruhande ukaba wifitiye ya roho yawe mugendana kuko suri umubiri gusa n'amaraso hari na roho ifite bagaje hari na roho ikomeretse iyo roho iyihuye na wa muntu ni hahandi imubona igahita ivuga uti ndagukeneye ndagukunze ngize gutya gute muri makeya ibimukeneye kugira ngo ibashe gukira ikomeze urugendo kuko ntuzabasha kuba uwo ugomba waremeye kuba we uwo ugomba kuba we hatavuyeho ayo makushe ari kuri roho ngo wegere urumuri ndi gutyo ibintu byifashe roho yawe ihita ibona wa muntu ati ndagukunda cyane
ndagukeneye cyane rwose byihuse cyane hagahitazamo kwivanga ngaho iki ibintu nibirebere cyane byose nta kibazo icyangombwa nuko nyuma uzasobanukirwa iyi experience mbese uzayivanamo ibyiza ugasobanukirwa ko uwo muntu yaje kugira ngo akande ku bikomere wagendanaga kugira ngo abyutse muri makeya ibyo bikomere ubisobanukirwe ukora umurimo ahasigaye ukomeze muri ubu buryo uruhuye uruhuye roho yawe ugakomeza urugendo nawe ukomeza urugendo rwe ngibyo ibyo nateguye icyumweru gitaha nzatanga ikiganiro nzatanga urugero ruzisangamo abantu benshi cyane ikiganiro kizafasha abantu benshi cyane cyerekeranye n'abantu bisanze muri make cyerekeranye n'ingero z'uwo muntu nabyita mu gihe z'uwo muntu wababaje wabakomerekeje ku buryo nzabasha mbese mfite nzabashushanyiriza uwo muntu uko byagenze uko byatangiye nuko bigenda iyo myitwarire n'imikorere nyishire muri icyo kiganiro uwo muntu mubashushanyirize ku buryo abantu baza mbese iyo myitwarire ngenda nyisobanura ku buryo nawe ubasha gusobanukirwa noneho inuze ihuriro ibyo uwo muntu yakwerekaga niyo mpamvu navuze ni icyo kiganiro sinshobora kugitanga uyu munsi byaba ibintu birebire nkuko nari nabiteganyije nari nateganyije ko ngitanga uyu munsi ariko byaza kuba ikiganiro kirekire cyane ariko icyo kiganiro ni ikiganiro kizaza gifasha abantu benshi kuko hari abantu benshi bazisanga muri ibyo bintu bari abantu benshi bazisanga barahuye n'uwo muntu mu buzima bwabo nicyo yaraje muri makeya kubabwira ninuze ni imitekerereze n'indi myitwarire bashobora kugira guhindura ngaho mugire umunsi mwiza cyane ndabashimiye aho muri hose ndagushimiye nawe uza kwikonekta nyuma naho mu kiganiro gikurikira ku cyumweru isaa 8 nizere yuko iki kiganiro hari akamaro kibagirira hari ikintu mubashije gukuramo ku buryo mubasha kugira icyo muhindura mu buzima bwanyu bwa buri munsi mu buzima mufite ubu ngubu ku buryo mubasha kuba abo muri bo ndabakunda cyane muri abagaciro naho mu kiganiro gikurikira.